Gwaribu yari yaratinze gufunga Harerimana Joseph uzwi ku izina rya Apotre Yongwe, ariko ubundi aya matitire muyakura he we? In Big Grace TV ngende Marie Grace Bagambake. Apotre Yongwe yatawe muri yombi ku itariki ya mbere z'ukwa 2023. DIB ivuga ko imukurikiranyeho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. DIB yanze gutangaza byinshi kuri iyi dosiye kuko iperereza rigikomeje. Ababirebera ku ruhande bo bakavuga ngo RIB yari yaratinze gufunga uyu mugabo, abandi ngo ni umunyeshyari, abandi ngo azanaryozwa ibyaha bya ruswa. Simbizi, niko bivugwa. Aba barabishingira ku kuba nyuma gato y'uko Pasiteri Theogene yitabye Imana, Imana imuhe iruhuko ridashira, uyu Apotre Yongwe yahaye indaya, harya ni indaya ra, umugore buriya ni umugore kuko yabyaye, yamuhaye amafaranga ngo kugira ngo abeshyere nyakwigendera Pasiteri Theogene ngo ko babyaranye. Yongwe yamuhaye akoresheje mobile money ye. Ndaje mbikubire muzingo. Ntibyibuka nkubwire ko Imana itazaceceka, Imana itazarebera umuntu wese uba intandaro y'amarira y'umupfakazi. Kamaze nkubwire ko Apotre Yongwe yumvikanye kenshi asaba bifuza ko abasengera kumuha amaturo maze bakabona umugisha w'Imana. Uyu Yongwe yigeze kwivugira kwayo maturo ngo ari yamutunze. Yigeze no kumvikana yicuza ngo icyatumye atayarya. Mbese ngo icyatumye atayarya mbere hose none Kigali ngo ikaba ngo igeze hakurya ya Nyabarongo. Harya ubwo bivuga ikira? Apotre Yongwe afunzwe nyuma y'igihe kinini abantu bijujuta ku mbuga nkoranyambaga basaba RIB ko Yongwe n'abandi bivuga ko bashuka b'intege nke bitwikirije ijambo ry'Imana bagamije kubacucura utwabo, kubata muri yombi. Biravugwa kandi ko uyu wiyise Apotre Yongwe afitanye ibibazo n'abo bakorana ubushabitsi butandukanye. Biravugwa kandi ko uyu mukozi w'Imana Apotre Yongwe ngo yaba yaragiranye ibibazo na nyirinzu televiziyo ye yitwa Yongwe TV ikoreramo kubera kutishyura ubukode. Biravugwa kandi ko abanyamakuru akoresha n'abo yakoresheje mu bihe bitandukanye bamureze muri RIB kubera kubambura ngo ni Renaissance ignorer la loi. Navuze ngo nta ukwiye kwitwaza ko atazi amategeko. Iyo uri honyoye ni wowe uhababarira. Amategeko avuga iki ku cyaha kimaze kujya hagaragara ko Apotre Yongwe akurikiranyweho? Icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya nibyo bita escroquerie, ubwo nyine yashyizwe mu escrow. Iki cyaha giteganywa n'ingingo ya 174 y'itegeko rigenga ibyaha n'ibihano muri rusange. Iyi ngingo ivuga ko umuntu wihesha umutungo w'undi, imari ye cyangwa se igice cyayo mu buryo bw'uburiganya, yiyitiriye izina ritari ryo cyangwa umurimo adafitiye ububasha cyangwa akizeza icyiza cyangwa agatinyisha ko hari ikibi kizaba ngo abakoze icyaha. Iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 2 ariko kitarenze imyaka 3 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya 3 million ariko ntanarenga 5 million. Tusope isiba uti kubera iki? Apotre Yongwe niwe wafashe iya mbere mu kwangisha abantu umuryango wa nyakwigendera Pasiteri Theogene, mu kubeshyera nyakwigendera, mu kumwicira izina umuntu witahiye kandi ari umukozi w'Imana mugenzi we, hari n'ubuzima bwo ku muhanda basangiye bakagombye kuba ari inshuti magara. Amaze kwitahira Imana yamuhamagaye asoje urugendo rwe kuri iyi si, niwe wabaye uwa mbere mu kumuharabika. Apotre Yongwe bivuga ko ngo ari we wabaye uwa mbere mu kurwanya organisation ikomeza ibikorwa bya Pasiteri Theogene yasize. Uko byaba bimeze kose, Big Grace TV uko tubibona, uko byaba bimeze kose, nta mukozi w'Imana ukwiye gusenya undi, nta mukozi w'Imana ukwiye gusebya undi. Mujye mwibuka ibyabaye kuri Miriam niba musoma Bible. Byavuzwe ko Yongwe yasabye imbabazi, abandi bakavuga ko yazisabye kuri YouTube gusa. Niba rero Yongwe yarabikuye ku mutima, nizere ko cyangwa niba katari agatwiko gusa, izo mbabazi niba yarazisabye rwose bifite ishingiro. Uko burya Satani ntajya buraho aca pe, Yongwe nawe Satani yamuciyemo. Buriya Satani ni hatari n'umudanje. Ibaze ko Satani yarebye mu bigishwa 12 bose igaca muri Yuda. Yongwe nawe Satani yamuciyemo rwose. Ni muhuye umubyeyi amahoro mugerageze.
buriya nta utanga icyo adafite ariko madame pastor Théogène mu muhama horope ubu kuba yongwa afunzwe wasanga n'abagiye kuvuga ko ari uyu mubyeyi madame Asia madame pastor Théogène ngo wamufungishije ni ribu yamufunze iyo madame pastor Théogène yari afite ubushobozi bwo gufunga yongwa barabikoze kera reka tuvuge ko rero muri gushaka gutwika kuri social media ngo mubone views nyinshi na subscribers benshi ngo mwinjize amafaranga sibyo none se koko yongwe n'abantu bameze bandi nkawe mwe nimupfa bizagenda bite ko nta utazapfa umuntu ariko ragahimbira Pastor Théogène doze rabishe ntashaka no gusubiramo umva ibyo mwahimba byose amajwi yanyu ntazarusha imbaraga amajwi meza nibikorwa byiza byamuherekeje abenshi mwagiye mubirezima mu ntero eshatu kumugena ratashye imirimo yawe myiza guherekeze ruhukira amahoro umukozi w'Imana none bagite mujisho muri ikoze muti tumuharabike twanduze izina rya Pastor Théogène murabizi neza ko muri kubiterwa n'amashyari niko nkeka ngo madame areke gushyigikirwa muri iri association yakoze yo gukomeza ibikorwa byiza byo kuzahura abababaye umugabo we yakoraga ese ubundi muri bande mufite imbaraga ki zo kubuza umugambi w'Imana gusohora nayo mafaranga ukura kuri YouTube muri utwo dutwiko abenshi muyamira mwenyine na nushobora kugurira umuturanyi w'urukweto rwa bodaboda ubwo Imana izarebera izabarebera izaceceka mukomeza gushengura umutima wa madame Pastor Théogène ukumva umwagize ati reka mbivuge nari naracecetse ariko nimushake munyice ndabivuga undi ati sinshobora guceceka undi ati sinjya uturi ku mutima nibireka mbivuge wo kabyaraho wavuze abakiriho nyakwigendera ukamureka karuhukira mu mahoro mana ntizarebera umva imana ntizaceceka mureke madame Asia tuzi twese tuzapfa na uzapfa na Yesu umwana w'Imana ntirwamutinye nkanzwe ufite tanka y'umwuka uhumeka mu biganza bye nafunga vane yaguhaga umwuka bizagenda bite uri we wese wishimira ibyago byundi ha gufakara ni umusozi urushya cyane none mu gahe gato gutya reba amagambo mukurikije umukozi w'Imana Pastor Théogène mureke udutwiko mwishyire mu mwanya w'uyu mubyeyi madame Pastor Théogène abakozi b'Imana rwose mwagaragaye muri ibi bintu muri byitonderwa nukuri gusa nk'umuntu usenga nzi ko ntaho satana atagera ntaho satana atanyura ndibaza gusa umutima wa madame Pastor Théogène ubutumwa bwiza mwabwirije koko mu burengejeho guhimba mugaterura mugatera mukikiriza mugasakuza mugasakabaka mama Pastor Théogène komera uwiteka ukomeze ni ubishoboye niwe wenyine satani kwicomeka muri aba bantu tatekerezaga bakagukomeretsa n'ubundi ugikomeretse ni igikomere umuntu wundi atabasha gusobanura ariko Imana irakomeye kubirenza Imana iri hejuru ya byose kandi yaragukomeje n'ubu bizakomeza gukomeza na Dena akomeza kube hafi gusebye uwitahiye kwica izina ryawe n'iry'abawe Imana iri kubireba ariko ntirebera abo muri diaspora ndabinginze nshuti bavandimwe mukundura muryango ndabinginze please nimube hafi y'uyu mubyeyi ibyiza by'uriya muryango murabizi ibyiza byanya kwigendera murabizi ahazaza huriya muryango hari mu biganza byanyu namwe arabakeneye gusa icyo nzi nuko umuntu ushyigikira cyangwa urema amarira y'umupfakazi Imana nawe na utazapfa na utapfusha no gufakara na utapfakara Bigre Steve ntawe byifurije ariko umuntu umvunejejwe no kwangisha umuntu mugenzi wawe abandi ku buryo umvunejejwe no guhara bikabandi ku buryo wumva winjuhinga gushavuza abandi who are you wenda bamwe muri kubiterwa nuko mutumva impamvu Imana yazahuye Pastor Théogène kubarusha wenda bahandi muri kubiterwa n'ishyari ryimba duko madame wa Pastor Théogène ahise ahagurukana mu kusikiva ikibikorwa by'umugabo we kandi akinakomeretse akinatonekaye agitentebutse kubera urupfu rw'umugabo we yego ntabwo Imana ishyigikira amashyari mwibuke inkuru za Kayini na Abeli muri Bibiliya izina rya Pastor Théogène afite yasize kandi rizagumaho muri iyi si abantu benshi n'urusaku ntibizakuraho n'inyuguti n'imwe wapi kabisa
nuko izina uyu muryango ufite muri iki gihugu yewe no kuri iyi si kuko ubu ngubu isi yabaye nk'umudugudu kubera ikoranabuhanga ntago byikoze ntibyahanutse mu kirere nka mana. Dear friend, inama rero nkugira ikintu utazi aho cyavuye reka nguce intege si wowe uzagishyiraho iherezo reka nkwibira akabanga ubutumwa bwiza ntabwo babuvuga ubutumwa bwiza barabuba basa Teuje ntavuze ubutumwa bwiza gusa ahubwo yabaye bwo kuzimya izina rye rero birakurenze genza agace mu gutoba hazaza huyu muryango genza agace mu gutoneka madamu Asia madamu wanya kwigendera pasta Teuje genza agace gusa biri gutuma tubamenya ngo bazabamenyera ku mbuto bera imana ntizaceceka imana izabacamande mwibuka ibyabaye kuri Birudade wo muri bibiliya nabagenzi be imana yabaciye amande kubwo kwihenura kuri Yobu ubwo yari ari mu bigeragezo satani yari yamusabye. Dear friend bantu muri kwijandika mu guharabika izina rya pasta Teujene kwicazazaho umuryango we namwe imana izabaca amande apotre yongu baye wa mbere mu gucibwa amande n'uwiteka izabaca amande reka nkwibutse ko kuri iyi si imana ntabwo yigeze ituremera ubuzima buziri ibibazo wapi ahubwo imana yaturemeye umwuka wera wo kudukomeza wo kutubashisha gukomera mu bibazo kuri iyi si twese turabizi mwese murabizi kimwe kivaho ikindi cyiza niko isi iteye ariko umwuka wera wakiriye madamu wa pasta Teujene nagukomeze mubyeyi mwiza humure ukomere uri intwari ngushyira mu ntwari uri intwari kandi ndagukunda imana iragukunda ikunda abana banyu ikunda abo murera ibakundira abantu benshi mwagarura icyizere cyo kubaho ibakundira abantu mwatumye bongera guseka ndibuka rimwe nyakwigendera pasta Teujene ari kubwiriza ahantu madamu yamuherekeje ngongo inusuzi itorera mujyana imbere mbere yuko madamu pasta Teujene asubira kwicara nyakwigendera pasta Teujene yarabanje aravuga ati sheri mureba rero mu minsi mike aratangira kubwiriza aratangira kuvuga ubutumwa bwiza muzamushyigikire ntimubyibuka ibi rero binyongera mw'imbaraga zimbashisha kugukomeza muri ibi bihe bikomeye urimo madamu pasta Teujene iri hishurirwa pasta Teujene yari igize mbere cyane yuko imana imuhamagara nibikubera inkomezi n'akabando kagukomeza mu nzira watangiye yo kusa ikivi umugabo wawe sheri wawe yatangiye komera rwose nyagasani muri kumwe reka nsoreze muri mwene siraki 35 12 kugeza kuri 15 haragira hati koko rero uhoraho ni umucamanza ntabwo areba umuntu ntawe yihangana arenganya umukene kandi yumva isengesho ry'urengana yirengagiza amaganya y'imfubyi cyangwa y'umupfakazi umutakambiye amarira y'umupfakazi se ntatemba ku matama ye kandi induru ye ntibirega umuteye kurira nimwakire neza ijambo ry'Imana gufusha ni igikomere amagambo mabi ni igikomere kibi mama pasteli ntuzisobanure igihe kizasobanura byose abantu bari gukomeretsa famiye ya pasta Teujene nimusigeho tusope isiba nimutihana muzaryozwa ibi binyoma muri guhimba himba muharabi ku muryango wa pasta Teujene mwe gushakira indonke mu kibi cyundi nidufashe uyu mubyeyi gukomera abakozi b'Imana nyabo murahari nimukomeze uyu mubyeyi n'umudamu w'umukozi w'Imana mugenzi wanyu mwebwe bisa abakozi b'Imana nako muri abakozi b'Imana mwebwe bayongwe wowe Claude wowe Justin wowe Viva wowe Diane n'abandi nimwihane rega ni nibyo akanya gato by'isi byose subundi wabonye muri serike y'umuntu ajyana mwege abanyarwanda niwe bivugiye ko agati kateretswe n'Imana kadahungabanywa n'umuyaga uko byaba bisa kose uko byaba bimeze kose umukozi w'Imana ntakwiye gusenya undi abakozi b'Imana ntibakwiye gusenya abandi barokore abakozi b'Imana nimuhamagare mama pasteli madamu Asia mumukomeze mumusure mumushyigikire arabakeneye urugo rwe rwuzuye abantu bamuhanze amaso imbaraga za satani ze kurusha imbaraga z'Imana murimo reka duhuye umubyeyi amahoro akore akorera urugo rwe akorera igihugu cye akorera itorero akorera abana be mama pasteli Teujene madamu Asia ibi bihe ntibukumare mw'imbaraga z'umutima komera nyagasani muri kumwe ndi Marie Grace Bagambake iyi ni Big Grace TV kora subscribe niba utarayikoze niba warayikoze Imana iguhe umugisha subscribe korwa rimwe gusa bikaba birangiye.
Imana iguhe umugisha.